diamond is umwanda and the one king diplomat one ikiriki musabye ijambo wabaye umucakara w'ibihe mazabawe ushukijwe byerure ubwo tunyagwa igacukiza ndetse n'ubutaka Africa wabayo umucakara Uragatsindwa umunsi witwa Martin Luther King wateye benshi intimba kamereza benshi zuzura ubugome FME we batesha kura tabwe igihome Black Panthers bahigishwa uruhindu uhingutse akakirizwa ipingu Malcolm X bamugiye mu ishingu utewe ubwoba na Ku Klux Klan uwo ntiyabona peti ukuriye Fed yamburwa ipeti kubw'ibura rya Bonnie and Clyde na Macaveli aho abantu bamwe bafatwaga nk'amase nabibonye muri One Mike ya Nostradamusi kuko bagizwa nk'ikiguruka kitagira icyo Rijya bintera imihari tuzamenya ko umuntu ari nkundi ryari uwarekuriye bomba atomic Hiroshima nawe yahasize ubuzima impuha nyinshi zikwira medium byo mvuga singira medium KGL CATL rap yuzuye ku itaka itera impaka umucakara w'ibihe mazabawe ushukijwe byerure ubwo tunyagwa igacukiza ndetse n'ubutaka Africa wabayo umucakara Famous town mu mateka ya Gikristu amahoro menshi yatwitse Roma wongo kw'ikibonye isi yose mu biganza byawe ariko ugahomba rwose ubugingo bwawe Hitler wijugunye mu ngunguru ya Sida Silfirike yahindutse umuyonga uwamuzura namubaza niba ari umuyahudi yakongera kunyonga nkanjye diplomate userukiye u Rwanda nkamwereka ko n'abademokrate basinyije manda akanwa kamira ibirura niko gasharirirwa Maria Antoinette n'umwami Louis XVI banyuzwe bataragera ishyanga imbere y'imbaga ingana n'umucanga uwategerejwe nka Mesiya Bonaparte yaduka ari umuhanga ariko nyuma tubutegetsi bugira icyanga uzaza muri twanga nzamumena impanga Jesus eta eta c'est moi ajya contretemps yeshinze umuheto nawe uramutenguha yamburwa impeta impindura amatwara ishinga ubuheta Ababaje ibyacu ndashavuye that continent wabaye umucakara w'ibihe wabaye umucakara w'ibihe mazabawe ushukijwe byerure ubwo tunyagwa igacukiza ndetse n'ubutaka that continent Africa wabaye umucakara Ndacyaho nk'imfashanyo za pamu nkomereje aho old school mpanga nkarekeraho mu izamu abashwa ni esase na rura yine batugwe gitoma mu iroro dufatwa nk'inkoko za rwaye ubururo ibateze kumbera karorero karori mutara nzaguhorera ibiganza byuzuye amaraso ntibyozwa no gutanga imfashanyo uhora gasoza ubusa kagakoma ku kandi katuramorere roho yuzuye ubugome igusha nyirayo ku gasi impinjana ba nyina nibakuririra mu nzozi uzabyukira mu mugozi sinatwikira umwanda ngo ni ikiryobo uhagaritse umena amaraso ntabaciye nk'ikebe uwo ni uwahaye uboga b'intebe azamamara kurusha uko abile bose bazi ikintu wacebe gusa kawatsi batinya ukuri urusasu ngo turi mu mfuruka bakaryama amacuri ariko njye nzagwa mu kuri rest in peace bisangwa bya rugombi turi ababaje ibyacu ndashavuye that continent wabaye umucakara w'ibihe wabaye umucakara w'ibihe mazabawe ushukijwe byerure ubwo tunyagwa igacukiza ndetse n'ubutaka that continent Africa wabaye umucakara wabaye umucakara w'ibihe ushukijwe byerure ubwo tunyagwa igacukiza ndetse n'ubutaka that continent Africa wabaye umucakara Diplomate Ndian Tunya Ikiriki ndagushimira Yeah 2009 and forever Click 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 Yeah